Urifuza kumenya byinshi? Kurikira Imbumbe Knowledge. Mbahaye ikaze mw'iki kiganiro Imbumbe Knowledge. Imbumbe Knowledge muyitegurirwa nanjye Uwimana Fiso, mwayibagezaho binyuze kuri YouTube channel Imbumbe Knowledge. Ese waba wibaza ngo igitakaye cyangwa se mo kimwe icyo ubonye, icyo kintu koko kiba ari icyawe cyangwa si icyawe? Yego, nibyo tugiye kumva mwa kino kiganiro. Icyo ugomba kumenya: ikintu utakaje, icyo ubuze, icyo utabonye, icyo wataye, icyo utagezeho, ugomba kumenya ko icyo kintu kiba atari icyawe. Ahubwo icyawe ni icyo usigaranye, icyo uzageraho n'icyo uzaba cyo, icyo ni cyo cyawe. Nongera kubashimira mwebwe mudahwema gutega amatwi iki kiganiro Imbumbe Knowledge mutegurirwa nanjye Uwimana Fiso, akaba ari nanjye ukibagezaho binyuze kuri YouTube channel Imbumbe Knowledge. Kora share, subscribe ndetse na comment.